Tumeandaa siku ya watoto leo. Bararirimba. Watakuja kuimba. Baraza no kurya bishimo. Watakuja kuadi kukula. Bwana sifiwe. Amen. Uyu munsi turimo closinga chapter yacu ibyo twize byose mwaka wose. Si leo ni siku ya kuclose chapter zetu mambo yote ambazo tumesoma mwaka huu. Kuri wese aravuga memory verse. Kila mmoja ataongea memory verse. Hanyuma baze kuvuga iyi munsi wa none. Ndio watakuja kuongea ya siku ya leo. Acha tupe kama watu wa sita wakiongea memory verse. Hanyuma waza kuvugia none. Ndio wakuja kuongea ya siku ya leo. Hanyuma tuza kuwabaza ibibazo bikeya. Ndio tutakuja kuwaswali maswali machache. Hanyuma baze gusoza. Ndio tukuja kukamilisha. Baraza no kuririmba. Watakuja kuimba pia. Acha tuanzie kwa Daniela. Deka tutangirire kuri Daniela. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Daniela and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John. Psalms chapter 7 verse 1. It says, Hold on my God in me, put my trust. Praise God. Praise God. Amen. Praise God again. Tell you memory verse. Yes. John 3:16 it says, For God so loved the world that he gave his only son, but whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Acha tusikize Samuel. Deka tumve Sam. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Samuel and I have a memory verse. Memory verse comes from the book of Genesis 1:1. It says, In the beginning, God created heaven and earth. Shema. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My memory verse comes from the book John 1:12. It says, Yet all who did receive him, To those who believed in his name, he gave them the power to become children of God. Amen. Praise God. Praise God again. I have come to tell you a memory verse move from the book of Matthew chapter 22 verse 37. It says, Love your Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. Acha tuitere Jona yakutatuambia mwisho. Reka tukumvera Sheri na waduhi hanyuma. Praise God. Amen. John chapter 1 verse 1 it says, In the beginning was the Word and the Word was with God and the Word was God. Amen. Amen. Hallelujah. Mbere na mbere hari jambo kandi jambo yari Imana. Reka twumve abana bato nabo. Matayo 7:7 inasema aba utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa. Musabe muzahabwa, mushake muzabona. I trust.
sana tukizunguka zunguka kwenye miti chai tutaimba hosana tutaimba hosana tutaimba hosana tukizunguka zunguka kwenye miti chai tutaimba. Yesu alizaliwa Nairobi. Bethlehem. Yes. Baba wa Yesu ni nani? Joseph. Kwa sauti? Joseph. Wow, kwa kofi. Daniela. Mama wa Yesu ni nani? Mary. Mama wa Yesu ni nani? Mary. Yesu alizaliwa Kisumu? Mm-mm. Alizaliwa wapi? Bethlehem. Yesu alizaliwa wapi? Bethlehem. Eh? Bethlehem. Bethlehem. Baba wa Yesu ni nani? Joseph. Matthew chapter 1 verse 23, it says, behold, a virgin shall have a baby. Matthew chapter 1 verse 23, it says, tugushimiye kubatugiriye neza kuva mu gitondo kugeza amasaha cyubahiro n'ikibi cyawe abana bacu dusenge cyo bagiye kujya no kunywa kibagwe neza mu izina rya Yesu iyi Christmas ibabereye umugisha ni mu izina rya Yesu dusenze amen.
abana bacu mugisha abana bacu imana izabane namwe sinsawa yesu azabane namwe muzagira ubuzima bwiza muzigemo abantu bakuru murangize amashuri muzabe hazavemo abamikazi hazavemo abacuruzi hazavemo abadokteri hazavemo ba ministre muri mwebwe imana izazavemo n'abantu muzanezeza ababyeyi uwiteka azabahagaze imbere data turagushimira imbazwa mukunzi mwiza dushimira ku mwana waduhaye w'abana asande tugukuriye ubwato kuko waduhaye abana ma mitima yacu abana rero baturutse iwawe tugushimira urubyaro uyu ni umugisha watanze bongeye kugushimira umwami yesu turangiza umwaka mama warakoze mwami yesu kubarinda urubyaro waduhaye warabarinze aya mezi yose none tukaba tugiye kurangiza aya mezi cumi n'abiri reka tugushimire kuko wabanye nabo uri wo kwizerwa uri abana bose babagiriye neza ibyo wakoze turabigushimiye abakuru n'abatoya abana bacu turabikugaruriye impinja tubaguhaye nk'igitambo n'abandi bakuru mwa tubagaruriye turagushimira kuko waduhaye abana ma rero ubarindire mu mbaraga zawe barindire mu ijambo ryawe mwami yesu abana bacu bagubwe neza uzabaheje kurangiza umwaka neza ma uyu ni umunsi mukuru wubaha imana bakuru wabo bagize wo kunezerwa imigambi yose y'umwanzi ku buzima bwawe kwibuka yesu kwiburije mu izina rya yesu mu izina rya yesu imbaraga z'imana zizabane nabo uyu mwaka bazawurangize neza mu izina rya yesu wabambwe turagiriye abana bacu bahabwe imbaraga z'imana baragirwa nawe kandi bakure neza mu izina rya yesu kwibuka nziza tubirukanyeho indwara bazubaha imana ubitwararana tubikagira icyo bibatwara mu izina rya yesu ahubwo bazwa ababyeyi ubarinda imigambi y'umwanzi kandi bazaba abakirisitu mu izina rya yesu bazakurire mu nzu yawe bazakure bubaha imana n'ababyeyi bazabarinda indwara n'ibisazi byo bongeye kubibaturaho mu izina rya yesu bazagira akamaro mu miryango abana barerwe mu nzu yawe bazagira akamaro ku bapapa na mama bazahesha izina rya yesu mwami ndetse n'imiryango bazakurane bazakurate bazayihesha icyubahiro bazagusingize bazaba abanyamugisha mu izina rya yesu kirisitu w'i nazareti ubwiza bw'imana buzabarangaze turagushimiye data uzabagotejeho neza kurangira neza no kubafasha amanywa uzabane nabo imbabazi zawe ijoro uzabane nabo data we urukerera uzabane nabo ubuzima bwabo amashuri baziga ubuzima bwabo bwose mwana tuburagije amaboko yawe tuburagije amaboko y'uwiteka bazaba umugisha ku babyeyi bazaba umugisha mu gihugu bazaba umugisha amatorero bazaba umugisha mu isi urakoze mwami turabigushimira mu izina rya yesu mwami amen
Thank you.
uko bimeze mushumba turarufite turanga papa nimara sengera amaguru yiwe Aya materaniro rwose arimo umugisha